fata insinda hari umwana uri buhereze yaramuzi aya majwi kakoze morali bawuranye morali mukara Thank
Isomo ryo mu gitabo cy'Intangiriro umutwe wa 23 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa karindwi no 28 kugeza ku mirongo. Muri iyo minsi Isirayeli ajyana ibyo yarabwiye byose. Ageze i Berisheba atura igitambo Imana yasize ubwacyo. Nuko Imana abwira Isirayeli imubonekeye n'inzego mu nzozi iti Yakobo, Yakobo. Nawe arasubiza ati ndi hano. Iramubwira iti ndi Imana, Imana yacu. Witinya kujya mu Misiri, kuko nzakubwira umuryango ukomeye. Nzamuzana nawe mu Misiri, byongeye kandi njye ujya kuzamura. Kandi Yosefu ni we uzamurwa Isirayeli. Yakobo ava i Berisheba, nuko abahungu ba Isirayeli bashyira se abana babo n'abagore babo ku magare Farawo yari yohereje ngo abahe. Bajyana ibintu byabo n'ibyo bari barungukiye mu gihugu cya Kanani byose. Nuko Yakobo agenda yerekeza mu Misiri hamwe n'urubyaro rwe rwose, abahungu be n'abakobwa be n'abana babo bose, mbese urubyaro rwe rwose abajyana mu Misiri. Yakobo atuma Yuda kuri Yosefu ngo bahurire muri Gosheni. Nuko bagera mu gihugu cya Gosheni. Yosefu ategura igare rye maze ajya gusanganira se Isirayeli muri Gosheni. Akimubona aherako amubonera, ararira ashyira kera amuhobera. Isirayeli abwira Yosefu ati none nubona napfa ntacyo bitwaye, ubwo maze kukubona ukaba ukiri. Iryo ni ijambo ry'Imana. Gaturuka kuri Uhoraho
uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe Yesu yabwiye intumwa 12 ati, dore mbohereje intama mu birura. Murabe rero inyaryenge nk'inzoka, mube ntaryarya inuma. Mwitondere abantu, kuko bazabagariza inkiko zabo kandi bakabakubitira mu masengero yabo. Bazabajyana imbere y'abatware n'abami ari Yerusalemu, kugira ngo mumbere abagabo mu maso yabo n'imbere y'abanyamahanga. Igihe rero bazabagariza inkiko, ntimuzakurwe umutima n'ibyo muzavuga n'uburyo muzabivuga. Icyo muzavuga muzakibona icyo gihe, kuko atari mwe muzavuga, ahubwo ni Roho wa So uzabavugiramo. Umuvandimwe azatanga uwo bava inda imwe ngo bamwice, umubyeyi n'umwana b'ibuko bazahinduka ababyaye babice. Muzangwa na bose muzira izina ryanjye, ariko uzakomera kugeza ku ndunduro, uwo niwe uzaruhuka. Nibabahiga mu mugi uyu n'uyu, muhungire mu wundi. Ndababwira ukuri, muzarinda guhetura imigi yose ya Isiraheli Umwana w'umuntu ataraza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Intego y'umwaka w'uburezi mu mashuri yagiraga iti, umwana ushoboye kandi ushobotse. Umwana ushoboye kandi ushobotse. Iyi ntego niyo kugira ngo twumve icyo ababyeyi batakunze kuyiganiraho, ikiganiro ndetse n'abana bari gusoza umwaka w'amashuri. Umwana ushoboye kandi ushobotse. Umwana ushoboye iki? Ashoboye iki uwo mwana? Uwo mwana agomba kuba ashoboye gukora. Abashoboye gukora. Babyeyi, barezi, abayobozi muri hano, igihe tugezemo ni icyo gukora, ndetse gukora cyane kurusha uko byari bimeze. Umwana akagororwa akiri mutoya, agatozwa gukora. Hari ababyeyi ujya numva ati, umwana wanjye ntiyajya no kuvoma kuko ndavunitse ntiyavunika ngaho. Ejo siko izaba imeze, ejo izaba isaba ibisumbye ibindi biri kudusaba uyu munsi. Babyeyi, usanga rero abamaze kugira udufaranga twisumbuyeho gakeya, bareka abana babo bose bakabaho ngaho ntibashobore gukora. Umwana agaragaza pirimeri adashobora no kwifurira ikariso, ngo baba bafite amafaranga ngo ababyeyi bazabikora. Akaba ari sogonderi, ntashobora no kwitera ipasi ngo abakozi bo mu rugo bazabimukorere. Abana babo ntibijye gufura, ntibijye gutera ipasi, ntibabe nk'abandi bana, kuko uburezi bwo mu mutwe gusa butagira amaboko areze neza, ntacyo uburezi bwageraho. Ubwo rero umwana ushoboye gukora, utoza abana babo gukora bakiri bato, bakunda umurimo bakiri bato, niho ibyo biga bizashobora kubagirira akamaro. Mu byo uburezi gatolika dushyira imbere
harimo no gusenga. Mu bantu benshi gusenga biragenda bigabanuka, ariko buri mwana akava mu buto akagera mu bukuru atazi gusenga, adashoboye gusenga, akarangiza primaire adashoboye gusenga. Ku ishuri bigisha abana gusenga, niyo mpamvu hari abana bamwe barahabwa isakaramentu ry'Ukarisitiya ya mbere. Ariko si abana bose, itorero waba urimo ryose, idini waba urimo ryose, abana bashoboye no gusenga. Ariko basengera iwabo, bazasengera iwabo gute niba ababyeyi babo nabo badasenga? Babyeyi, ese abana banyu bashoboye gusenga? Uburyo iwabo bakagaruka ku ishuri. Ubwo rero ku ishuri barajyaga bamaze gusenga.